Ego abantu ngo bakigwamo umuntu agasura undi bari gusangira baganira. Ni mwibasese? Eh? Ni muri piscine. No, amen. No, gusambana ni igikorwa. Ni igikorwa. Basta ndabisubiramo. Ndabisubiramo nanjye nakomise humura. Buretse nanjye nongereho tujyane. Aha tusobanurire. Gutuka umwuka wera ni iki? Ubundi nyemerera mpere hasi ho gato. Yego. Ubundi Bibiliya abantu benshi bayikoresha bijyanye n'inyungu zabo. Mhm. Sinzi niba nkurikije. Ndakumva. Umwe develop ikintu bijyanye n'inyungu ze. Umwe akazamura ikindi bijyanye n'inyungu ze. Yego. Aho niho mpamvu abantu benshi badasobanukirwa. Ikaze kuri Shiro TV wo dukurikiye tugwaye ikaze uhabwe umugisha n'Imana gufata umwanya ugakurikirana na kino kiganiro ndakwizeza kujye kuryoherwa kubera imbaraga z'umwuka wera zikorera muri twebwe ndetse n'umutumirwa mwiza dufite tumaze iminsi rero abantu bambwira bati si umutumirwa wacu yagiye ko tumukumbuye namubazaniye nimujye kure dore reka mwakire Yesu ashimwe mukozi w'Imana Yesu ahimbazwe cyane amakuru yanyu ndashima Imana ndanezerewe mwari muraho murakomeye turanezerewe Imana imira tugirira neza yego amazina ninde nitwa Pastor Ntambabazi Jean Baptiste guturuka he mukozi w'Imana guturuka mu itoro rya DPR aho ntuye ni gahanga yego nishimiye kuza hano aha Imana igumugisha rero murabizi ko akunda kutuganiriza cyane ndagira ngo muri aka kanya nanone tuze kugira ibintu byinshi tuganiraho bigiye bitandukanye abatamuzi ndagira ngo uri umugabo urubatse yeah numugabo arubatse rero ntagara umusiribateri akoreye Imana igihe kitari gito ya mwitoro rya DP ariko nanone dukunda kubana mu iganiro bitandukanye mukozi w'Imana muri iyi minsi mwari mumeze neza ndashimira Imana cyane ndaho bisanzwe afite ibyiringiro mwaje mu ruko rwo kw'Imana ya kuwo kw'Imana kurahari nubwo nuko abantu nako kuba gutera induru ariko kugira imbaraga no kw'Imana kandi nyambona ko buri gihe ibyifuzo by'abantu kuri nge bitari byiza itemera ko bitambuka ahubwo hatambuka umugambi w'Imana akose mushoma namwe baba bahari babatera amabuye kandi murimo mukorera Imana ubundi kera wasangaga umuntu umpasteur umuntu wese amwubaha wavuga pasteur kuva umuntu ahinza umushyitsi ariko ubu ngubu mu mwamu wafite namwe babarwanya gutyo ubundi ikintu kigoye abantu batazi pasteur atakurwanije we nta n'ikibazo ahubwo ikibazo n'uri pasteur cyakabasenga mu rusengero akabarwanya umuyobora amushakaho umugisha ariko atanamukunda ariko ibyo nabyo ntacyo bidutwaye ariko se uwo mugisha ushobora kubona kutabona se rego umugisha utangwa n'Imana ubundi none se nkubaze musone umwana ugusuzugura yigawe nta umwana ugusuzugura wamwe ibiryo ngo nuka gusuzugura ari wawe erega twega abapasiteri n'abakozi b'Imana dutegetswe gukunda intama tutarobanuye izi gutera ihembe izi gusuhuza izi kubaza uko waramutse izi siba telefone yawe izi buroka telefone batabahamagara aho bose dutegetswe kubakunda no kubasabira umugisha Ebaba we nduva mufite muri mutoroshye ntago byoroshye ariko Imana irabashoboza Amen umukozi w'Imana urabona natekereje nafashe igihe gihagije cyo gutekereza ku ndirimbo za Dawidi ndetse harimo abantu batazi ko Dawidi yagiye yari n'umuririmbyi ariko Dawidi yari umuririmbyi mwiza cyane ndetse nubwo atanditse igitabo cyitwa indirimbo ariko muri Ezira harimo aho yagenda gatoza abaririmbyi n'abaramyi indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye no muri Zaburi zigiye zirimo ariko harimo harimo indirimbo imwe yigishije be abatambyi n'abarewi ngo baririmbaga bikiranya basingiza Uwiteka bavuga ngo erega Uwiteka ni mwiza n'imbabazi agira zihora yiteka ryose nashatse kugira ngo menye ubwinshi cyangwa se uburemere bw'imbabazi imbaraga z'imbabazi hejuru y'igicumuro ndatekereza ndavuga ni nta wundi muntu umva twazabiganiraho usibye wowe mbese imbabazi z'Imana zifatute uzibona ute muri rusange urakoze cyane ndagushimiye ni ijambo ryiza rikomeye ariko ntekereza ko nkuko warubisobanuye imbabazi z'Imana ubundi Imana ubwayo ni nyembabazi
niko iteye abandi bavanga ikozwe mu rukundo ariko sinebe ko ifite imbabazi zihoraho iteka ryose ariko ntekereza ko hariho uburyo abantu bakunda kugira ingorane yo kwibaza kucyari ko ndwango yenda ngaruka ku kisoro cyo mbajije nuko imbabazi z'Imana zihoraho iteka ryose ni nyinshi zihoraho zihoraho kuko zitariho nta wabaho ntabwo rero nshobora gusimbukira ku mbabazi narabanza kumenya igituma imbabazi zigomba kubaho n'iki gutuma zigomba gutangwa ubundi kugira ngo imbabazi z'Imana zibeho nuko uvuga ngo hagomba kuba habayeho ikintu ishora gutuma ziza yeah aha izo mbabazi mbere yazo hari cyo bita ibyaha hakaba ibyo bita ibicumuro hakaba ibyo bita gukiranirwa ibi bintu ko ari bitatu ni ikintu kimwe cyangwa se ni ibintu bitatu bihabanye cyangwa bitandukanye ariko bijya gusa kuko abantu benshi bashobora kuba bazi ko ari ikintu kimwe cyangwa se babifata nk'ibintu bitatu bitandukanye dusobanure kuri icyo kintu Urakoze cyane musonera kumbaza ikibazo gikomeye kandi ikibazo cy'ubwenge ikibazo cy'ubuhanga ndashimira n'Imana nubwo umuntu abivuga abantu bakabitekereza ukundi kuko ibi nabwo kuba nanize n'amategeko nabo bwabyo n'indi mpana iraho ngaho yego yego noneho kuba nanize amategeko kuba ndi na pasteli ibintu ndabyumva kurutaho yego no kuvuga ngo tubanje kwa tubanje duhere kwanza kucyaha ubundi cyaha ni icyaha niki iyo usobanura icyaha uzasanga mu mategeko yo kwisi turimo bayita crime cyaha ari cyutango ni batango ni cyaha kujyana mu bushinja cyaha ni cyaha hazabanza abagenza cyaha hakajya habashinja cyaha ukajya mu rukiko urukiko rukazawukatira rukareba imenyetso kuri umwere noneho kikaba cyutango ni crime ariko bibiri yayo ibyita sin bitandukanire naho nshaka kubitandukanyiriza aho ngaho nyine icyambere kugira ngo ikintu kitwe cyaha yego nuko kiba cyarateganijwe cyarananditswe amategeko kiriho mu mategeko cyaranditswe kikemezwa kigasohoka mu gazeti ya leta nuko uvuga ngo kitari mu gazeti buryo si cyaha ntabwo ari cyaha ubwo turacyari mwese turacyari mwese ntabwo kiba ari cyaha ikindi kihariye kuba ni ikintu gikorwa n'umuntu ariko abangamiye guhemukira undi muntu yego sinzi nibiri kubyumva ndabyumva cyane buryo nkikwisha ntago koze crime no kuvuga ngo ubundi kugira ngo kitwe icyaha no kuvuga ngo ni ikintu akenshi ubundi ni by'umuntu akora yego ariko abangamiye umuntu gikorwa n'umuntu abangamira undi muntu leta rero ishyiraho amategeko kugira ngo igire ishyiraho limitation yo kubuza ko umuntu yabangamirwa bityo bigatuma bashyiraho itegeko rituma tubana nubwo tudakundana yego none tukira hanga uraze wihagana utanze urugero rw'inka yishe nk'umuntu buryo inka yishe nk'umuntu habaho kumvikana ko muri leta buryo ntabwo wajya kurega umuntu ngo inka yarunaka yanyishe ngo yishe umuntu wanjye habaho kumvikana ko ntagari cyaha buryo kiba mu gazette ntagari nukuvuga ngo umenye neza ngo icyaha ubundi ni iki mwemuno muri bibiliya ubundi icyaha ni ikintu gikorwa n'umuntu agikoreye undi muntu yego yego bibiliya nayo yarabiteganije ari amategeko 20 Imana yashyizeho kwari ukugira ngo ishyire hagati y'undi nta muntu ugomba kwica undi wibuke neza ndetse no gusambana n'ibyo byose byagiye bivugwa none uze no kugera hari n'igihe mu gisezerano rya kera Imana yavuze ngo uzica umuntu atabigambiriye ishyiraho umusozi w'ubuhungiro iravuga atazahungira hana yenda uri murasa nkuru kwishaho kwigwira uyu muntu arapfuye banyira umuntu banaguhitana ugahita wirukira ku musozi w'iki w'ubuhungiro ntihagire uwo gushaka noneho rano hanze muri leta no mu bihugu wakwica umuntu wagira ikiremereza icyaha bareba imbaraga washyizemo umugambi wacuze bakati kuno muntu yisha atabishaka yakoze atabishaka nibintu ariko bakabanza bakagenza atabishaka ntiyayirebye igiti yagitemye kigwira umuntu n'intuza n'indi atabigambiriye amata y'umwana yegeranye n'undi muti w'umweru umuboye araje umukozi wa murugo ahaye umwana agira ngo atabiza zikora amata ariko bikagaragara neza yuko atigeze atekereza mu mutima we gukora icyo kintu aho niho ibiri yihuza n'amategeko yo hanze kuko buriya umuntu wese ukora icyaha yagambiriye kiramugora bareba ngo ese ubwinjira cyaha bwe bwari ubuhe yego cyangwa ngo icyaha kigira elema eshatu cyangwa uburyo butatu icyambere kuba cyarateganijwe n'itegeko yego kabiri kuba cyakozwe icyo wakoze cyo kiragaragara n'umuntu yapfura mubona icya gatatu kiremereza ukumva baravuze ngo yisha atabigambiriye muri leta ho ntambabazi zihaba yego baraguhana
ariko bakagabanya iki igihano bakigabanya gute rero nuko abanza bakako uyu muntu yarabigambiriye bamara kureka kutabigambiriye hari ibimenyetso byerekana kutabigambiriye yego ese koko ni wakubisa umuntu hano mu gahanga ntago warugambiriye kumwica koko ukahani mu kicu yego ariko umuntu akubise inkoni mu mugongo cyangwa ntiyabishakaga ariko birebye kubanza bakare icyo bitanwa ni body targeting aho yakubise icyo bita use of force imbaraga bashirishijemo koko niba ugiye kwica isazi ukazana inyundo imena amabuye hano ntago byo bishoboka warujye kumwica isazi kwitamo buri gihe lola pe niho mpamvu bira hanavuze muri Yohani arabwira ngo uwabyawe n'Imana ntakora icyaha yego ubundi gukora icyaha no kugitekereza ukagiplaning ukavuga uti nzakora ibi nibi gutyo kunuku nzayibatunzanira muri izinzira ugakora ibyo bintu kicara ukabitegura yego automatically wakoze icyaha as a sin muri leta crime yego numvise ko bihuje za yerema yego yego sinzi n'ubyumvise icyo nicyo bita icyaha ubundi nta muntu wabyuka mvuga ngo arasambana no urategura uzasambana aho muzasambanira ukuzishyura ukuzabigenza ukuzabesha umudamu umufite ukuzabesha abantu ukasaka atari ukase urumva wicaye uratekereza so uwabyawe n'Imana umunyarwanda w'inyangamugayo umukristo w'ukuri ntashobora kugira umwanya wo gutekereza cyangwa gutegura icyaha ati runaka ngiye kumwaka amafaranga sinzapfa mwishyu icyo ntakigira yego uzanamusanga bene uwo muntu niyakwambiye ahubwo ati mbabarira ihangane mu 1000 afite 5 be byohereje ariko umuntu wagambiriye kukwambura telefone ayiryugwara akanayisiba kugera ko muri we yabikoze azicyashaka uranyumvise none ndakumva neza icyo nicyo bita icyaha kiteganijwe n'itege cyakozwe n'umuntu gikorerwa umuntu yego noneho n'imbaraga icyo bijya men's layer uburemere uburyo yabitekeje afite icyo nakwita ngo ni babita ngo ni moral element uburyo ibintu yabitekereje ibintu yabigambiriye nk'ubu nk'urugero giye nkaza muri itorero ryanyu wenda harangaha ariko nkaba ntaje kwigisha ahubwo nje kureba umukameraman ngira ngo nzamudeturune nkaba inshuti ngapanga nkamukunda ariko nshaka kuzamutwara urumva ndimo ndakora ubugome uri murategura urategura ikintu kandi abantu baragitegura pe none suburuzo utabutegura barya abantu baroga aragomba gutegura niba bwanika niba busekura niba butogosa niba bugira gute ariko hari ikintu ari bukore ategura aho muzahurira uzaguhera mu cyayi uburyo azakubona surumva rero umuntu ufite umwuka wera numvuga ngo amena ndakomeza amen haleluya umukristo ufite umwuka we yego icyo kintu ntabwo akigira ntabwo gashobora gukora kuko wabyawe n'Imana imbuto y'umwuka iba muri we jwira mugira ngo ya nose pastor ikintu bita kugwa mu cyaha uracyemera tukiraho kugwa mu cyaha ubu wagwa mu cyaha cyo gusambana bo ntabwo urumva je nyine sobanura nyine nkubaza ego abantu ngo bakigwamo umuntu agasura undi bari gusangira baganira ni mwibasese ni muri piscine no kamen no gusambana ni igikorwa ni igikorwa ndabisubiramo nanjye nakumvise humura buretse nanjye nongereho tujyane ibiraza gufata indi rero ubu uvuye muri bisi utanze 2000 ubu kugarura 4500 wowe nyirizina urayafasha urabitse nturebye wise ugenda cyitwa iki ugeze imbere umuntu ufite nimero ye nuzi nimero de nuza de plaque wakoze icyaha ariko ntiwabigambiriye ni icyaha kitagambiriwe ariko ntiwabibaza wayisubikuragiye witugeye kandi ikindi nta nimero ufite ngo muhamagare umubwire ati ngi bitandukanye n'amafaranga yobeye kuri telefone ukabona uyohereje warangiza ntuyamusubize numvaga rero icyo ari cyo bita kugwa mu cyanjye icyo nabwo ntagarugwa mu cyaha none se iyo jambo rero niribaho ntagurye ndabisobanura ari hari ibintu bigomba gute kugwa mu cyaha no gukora icyaha ni ibintu bibiri wanyumvise ndakumva cyane gusambana ntibagwa mu cyaha kwiba ntibagwa mu cyaha kuroga ntibagwa mu cyaha gutega mugenzi we ntibagwa mu cyaha ibyo ni ibintu abantu bategura wanyumva yego kugwa mu cyaha ni nkuko ngewe wambwira nabi ngashiduka ngucira amacandwe ntabigambiriye kuko uyise umprovoka unkora mu bwonko mpita mba kamere zirazamuka zirazamuka shobora kugwa mu cyaha umuntu yambaza ngo ugeze he
nakubwira ngo ngize na tarakomo kandi nkirenda nkanyabugo ngira ngo nzanirukana ngashiduka ijambo ryacu ariko Paulo yavuze ngo iyo nkora icyaha singe ubugikora ahubwo ni kubwa kamere muri we nta mugambi afite erega ikintu ushaka kubanza kukubwira nuko utagira umugambi wo gukora icyaha yego iryo jambo ryumvise none ndaryumvise rero kumwe ngo gusambana gwe mu cyaha wapi agomba kugira umusura nk'urugero nk'ubu urazi kugiye gusura umusore uzi ko arara muri chambrette uzi ko atagira intebe muri sala harya umwe muri mwe abafite intego yo kugushamo utabizi yego akaza kuko azi ko nuri mwicaze muri sala uramujyana mu cyumba nicyo cyumba nyirwe muri sala we afite ibyo yateguye kuzakikushyiramo ariko nawe tekereza ufite umwuka wera yego turashimira Imana ko iyo mibiri ikora ibyo ngibyo Imana yitwitse yashyize kure mibiri yacu ikora ibyo ntiri kugahanga ngo umuntu araterura nkufata amafaranga yego hari procedure rero urugendo hari urugendo umuntu anyuramo kugira ngo arindagere aho hantu ngo yakiguyemo ntibakagushuke pastor impamvu nkubwira ni igikorwa twambara imyambaro turakuze turabantu tujye tubwiza abantu kuri n'abarokore bankurikira kuri SHILOH TV iki kintu mu gisobanukirwe kugira ngo igikorwa cy'ubusambanye kibeho abaho kwiyambura imyenda none si yo myenda nta mwuka wera ibaze kugira ngo ugere gukuramo ishati ukure nk'ipantaro ufungure ibintu byose manika umwuka wera bayagiye cyo no gukora nge sinemera kugwa mu cyaha so kugwa mu cyaha no kugikora wemera ko hari duke muntu yagwamo ariko ubundi hari byuvuze bine hejuru udashobora kuvuga ngo waguyemo nubwo umuntu yacyambika ikanzu yera akakubwira ati nanyerenyigwamo ni wabyemera buriya ubu wambwira ngo waguye mu cyaha cyo kuntwara telefone kandi wamaze kuyitwara urayijimije ukuyemo simukadi urahibitse ati naguye mu cyaha rwose ati Imana inyeze noneho tuvuga ko twari twicaranye nge nawe yego telefone uzishyize muri marete yawe ariko ugiye ngiye kuyishaka nataka inka yibura nkumvira iwawe yikuyemo ijya hariya tunabyemere ko yakwijyana ariko se oya ashobora kuyishyiramo avuga ati reka wenda yifite akibeshye akayishyiramo niyi ariko niba kuyeho akoze icyaha cyo gukuraho telefone akazimya agakuramo amasimuka burya barangije nakubwiye ngo jyewe abanyarwanda bajya bibeshya n'abandi akohereza amafaranga kuri nimero ya telefone ubonye ko umuntu akoresheje samiri 100,000 kandi nimero yaguhaye wayibonye iriho warangije kubera ko ufitiye ubukene ukavuga uti reka mpite nyarutiranya twaje ati Imana irasubije ati Imana isubiza gutyo wakagombye kuyabona nk'umuntu ufite ubunyangamugayo ukavuga uti mwene amafaranga yawe wangirikanya gusubiza yego ariko abuye umunsi harubwira ngo uhubwe Imana ishimwe mbonye cyo kurya so rero nangira ngo banze wumve ko icyaha kigira gute kirategurwa yego icyaha kirategurwa icyaha kiragambirwa none urakumbwira ngo umuntu yaguye mu cyaha ndashobora kukikubwira mu kugwa mu cyaha hari ibyaha abantu bagwamo ariko hari nibyo ushobora kuvuga nabi utabigambiriye ushobora kubeshya umuntu utabigambiriye ntekereza impamvu yari ushobora kukurakara kuko biravuze ngo nurakara ntukageze nimugoroba kirakaje nuba kubera ko impamvu urakaje hari ibikurakaje ariko ntuzasanga wa muntu atekereza nagira ngo urugero rworoshye muri isi hari ibyaha byo gufata abakobwa abana bato ku ngufu waruzi neza ko umuntu yinjiye agasanga urimo uramufatira umwana ku ngufu agahita gufatira aho ngaka hagutsinda wabakiguyemo kuko ndabisobanura ntabyo nta bintu yapanze ahubwo ahuye n'ikintu kiri kubenza ubwenge noneho ubwenge bwananiye kwikontrola ihise akora ikintu wumva ukuntu itegeko riteye ubwoba uwo muntu namwica najya mu rukiko bazamufunga amezi make uko yishe muri leta Ntambabazi ziba mu buryo barakugabanyiriza ariko iyo umubonye ko akoze ibyo ugasohoka hanze ukajya gutora ibuye yego cyangwa ugajya gutora umwasi ukaza ukawumukubita bazagukatira burundu ni ukuvuga ngo uhise witabaza ikintu ufite aho mu nzu direct ugamuhura ntacyo bitwaye ariko usohotse leta ikavuga ati yasohotse umushinjacyaha akerekana ko wasohotse ati yasohotse ajya kuzana ishoka mu gikoni umutima wakubwiye gusohoka yo kubwira ko no kwicara ibibi baba we so ni ukuvuga ngo yasohotse muri piste yasohotse aho icyaha kiri hari umutima mubwiye ngo zana ikintu ukora iki ngiki uwo ngomba kukubwira rero ngo kireke ni ukuvuga ngo icy'amategeko atubereyeho ni ukutubuza gutekereza gukora nawe ngiki cyaha rero icyaha reka kwego tuze kwihuta ndi kuko isije ni ndende reka twinjira kugicumuro igicumuro ni ukubura ubunyangamugayo buri igicumuro no gukiranirwa ni ukubura ubunyangamugayo
Ndagusobanura niba uzi kuri umuririmbyi ukica gahunda ya repetition nta bunyangamugayo. Burya no kudatanga icyacumi ntibiba mu cyaha yo kuba mukubura ubunyangamugayo buryo. No, it's not a sin. Hagira unyumva nabi. Ntabwo ari icyaha ariko ni ukubura umunyangamugayo imbere y'Imana. Ni ukuvuga ngo njyewe reka nkubwire impamvu muri Bibiliya ntabwo handitse mva mbwire iyo dufite izi deba tuzivuga tugomba kubwiza abakristo ukuri kuzuye, kuko icya mbere ugomba kureka icyaha, bwa kabiri uhamara kureka icyaha nta kikurimo ukareka gukiranirwa, gatatu ukareka ubugoryi kandi Imana ikaba muri wowe. Okay, waruvuzeho nk'ibintu nka bibiri. Reka ndabigaruka mu bisobanuye. Yego. No kuvuga ngo tumaze kubona ko ibyaha bikomoka mu bintu byateganijwe byavuzwe. Yego. Kandi binanditse. Yego. Noneho gukiranirwa n'utwo twatwahambwiraga. Ntiwagambiriye inyongobeza bugingo. Ntiwagambiriye kubeshya, ntiwagambiriye kwangana, muri we nta mutima mu bufite. Ariko umuntu uramugurije ntakwishyuye, arihirwa kuvuga ahantu hose, wabigeraho nawe ukumva uramurakariye, wamubona ukumva ntufashijwe. Ibyo ni ibibazo. Se ko bimeze? Biravuze ngo nuko musura abarwayi mujye kwa muganga mugire muti utagiye bamukura ku ifunguro. Oya. Nuvuga ngo icyaha ni ikintu baguhanira. Noneho gukiranirwa ni ikintu bagukosoza amagambo. Bagukosoza ikiganiro bisanzwe muri leta bakaguca amande. Yego. Urumva nk'urugero umuntu ahagaze nk'ahantu uzi ko ubu ngubu amategeko yasohotse avuga yuko umuntu uzacira mu nzira azamuca 10,000. Gucira hasi gusa. Ngahibaze. Bamujyana muri mabusose. Nk'icyo cyitwa icyaha cyitwa kubura ubunyangamugayo. Bamuciye amande se. Reka buri aranza wumve. Icyaha nyirizina ntibaguca amande bakujyana gereza. Namanda akaba yanagusanga muri gereza ariko bakubitsa ahantu. Ibintu bakubwira se bagucize ahabu n'igihano baguha n'amafaranga. Nk'uko n'ubundi icyaha kizatujyana gihenomu. Yego. None twinjire mu buryo bw'umwuka mushumba. Abantu bataza batagira iyo confusion tujye kuvuga ngo ibicumuro no gukira ibicumuro ni ikintu cyose umuntu aba atagambiriye. Ariko akagikora. Akagikora bitanamuvuyeho. Agahita agira n'umutima wo kurira. Ugazasanga wa muntu ugiye ngo Imana imbabarire ngo kurakazwa n'amagambo. Kuko muri we agira indwara yo kuvuga agahita arakara. Uwo muntu uzasanga Imana imbabarire kurakara. Ariko yitotomba. Abandi n'ibyaha ubundi akenshi bishingiye ku mibereho. Hari abantu babaho nabi ibyo ugasanga inzara yamuriye akabura ibyo atekaho umutwe, ase ndaraza abantu ubusa ukabona araje wati nkopa nzakwishyura ejo, kibaza atayabonye mu gitondo arara yacura nijoro. Urumva nta mugambi wo kubeshya afite, ariko ni ya mibereho imuteye gucumukura imusunitse. Ariyo mpamvu ya Rosimando, haleluya, umukozi w'Imana yaravuze Salomo ngo undinde gukena kugira ngo ntazasabiriza, ngo kandi ntuzampe byinshi ntazakwibagirwa. Burya hari utwaha turaho dushobora gutuma usabiriza tekinika. Iyo tekinika utuna ariko nabwo nta bugome bundi, kandi ukabona ko uvuga uti irinde ndapfa guteka irya none rishye. Hari n'igihaza ukabona ko ibyo akubwira gutekinitse, ariko nawe wareba ukabona impamvu bivuzemo. Nawe siwe hari imbaraga imusunitse, ubwo ntafite imbaraga zo kwihanganira ibyarimo. Ariko muri we akaba adafite ni wa muntu utaca. Uzarebe buriya ng'urugero, umuntu aje nk'iwawe, nibuka aje iwawe akiba igitoki akagica akakijyana mu isoko. Yego. Na wa muntu unyura ku gitoki kubera ko abana baraye ubusa agakuraho iseri rimwe, bose bibye. Bose bageze gute? Bibye. Ariko buryo usanze mu rugo kirimo gitogota yakuyeho iseri hasigaye irindi, n'uwagiciye akakijyana mu isoko wibaza ko wari ufite ubugomari uwuhe, n'uwagiye kugurisha. Rero uri umukristo mwiza, uwo muturanye wamugaburira kugira ngo murinde gucumura muri ubwo buryo. Yego. Akenshi gucumura biva mu kutabasha kwihanganira intambara urimo, inzira urimo ucamo, ukumva ntubyumva, kandi kiyabarokore baranganye.
no guhayara gucyurira icyo rero gukiranirwa byo ni ukubura ubunyanga mugayo ugasanga wa muntu numurokore mwitoro ntibamutenze aravuga ubutumwa baramukunda ariko numuguriza ntazishyura arakubeshya ngara ryamye kandi yabyutse mbe ukabona afite ubuzima buri makajagari sumurokore sumupagani mbe ukabura ahantu mushyira akabura ubunyanga mugayo ariko yafata mikoro ukagira ngo isirahiye yego yajya mu rusengero yaririmba ukagira ngo marayika yamanutse ariko yanagutuka ukagira ngo tanatuye muri ukagira ngo shitani iri muri birindira hano sigatse aho umbisa ahantu habi nuvuga ngo icyaha ubwacyo kirahanirwa aho gukiranirwa twagira abakristo no buryo ntakwiye kwera mu ngeso byita ngo nukwera hehe mu ngeso kwera hehe mu ngeso numva ngo niba ngeso yo kurakara era wirakara niba ari ngeso yo busambo wibi gisambo sangira n'ama nukumenya kwera mu mico ari ahantu hamwe hari hari gereza ntari buvuga izina ryayo bagiraga ibyiciro bitatu by'abantu bafunga bagafunga inzererezi bagafunga abajura batemera kuri abajura muri make baketse bamwe bafashe bari ubaguru bajya gahita ruhekenya nta gihamya afite urumva cyangwa se ngo bagende bantu rutuntu two mu gikoni hakaba ikindi gihodi cyanyuma cyitwaga cyaba danger abajura none nawe inzererezi ntibazirekura kazi gataha muri byumweru bibiri bakoraga gucyura inzererezi zigataha kubera ko amategeko ntabemera kubafunga cyagiye yego yagiye no kumushinja cyaha yego ngira ngo wayise ubyumva nabyumvishe rero niyo mpamvu bira yavuze ngo ibyaha byose yarabarirwa uretse gutuka umwuka wera aha unkoreye ahantu umva ukoze yasunyibutse buye nta kibazo mbabarira umbwira abayibuka igitabo cy'indirimbo oya ute ikora sinumva zaburi ziramanutse amen aho reka tuvuge kuri iki kintu abantu benshi bari muri iyi si bibaza ikibazo kivuga ngo ibyaha byose birababarirwa usibye gutuka umwuka wera iki kintu abantu benshi bajya gusazira mu mwuka ariko batari bamenya iki cyaha n'umugisha tugeze kuba warize kuri uru rwego Imana ikaguha kwigate uroje kugeza ku rwego ugezeho ejo nduraba ufite doktora muri byo aha tusobanurire gutuka umwuka wera ni iki ubundi nyemerera mpere hasi ho gato yego ubundi bibiliya abantu benshi bayikoresha bijyanye n'inyungu zabo sinzi niba nkurikiye ndakumva umwe adevelopa ikintu bijyanye n'inyungu ze umwe akazamura ikindi bijyanye n'inyungu ze yego aho niho mpamvu abantu benshi badasobanukirwa nk'uwo muhanuzi yahubwira ngo iyo hanze kumva Imana ivuga atugututse umwuka wera siko kuri urabubwira ati uwanga ijambo ry'Imana udakunda kumva ijambo ry'Imana ubututse umwuka wera uko siko kuri ati ku niba urwanya abakozi b'Imana ututse umwuka wera uko siko kuri niba uvuye mu itorero ryanjye ubwo ututse umwuka wera undi munkoreramo jyewe siko kuri tagira nte komeza nkubwire n'ibindi kubera ko uriya muntu atemera amahame y'itorero ryacu buratutse umwuka wera siko kuri tagira ntera dusobanure rero gutukumbuka kuri nyakuri eh Bibiliya yaravuze uzasome mu rwandiko rwanditswe n'uwitwa Yohani yandikira abakristo yego aravuga ngo umuntu wese utemera ko Kristo yavuye mu ijuru akambara kamero k'umuntu yego akabyarwa na Maria yarangiza akadupfira ku musaraba akaducungura akatuzukira akajya mu ijuru akajya kudutegura aho tuzaba ngo nguwo ntabwo ari umwana w'Imana dakurahisha nokuvuga gutuka umwuka wera nokutemera iyo procedure yo gucungura Imana yakoze nutemera ko Kristo ari Imana akaba umuntu akaba n'umwuka wera niho rero n'ubundi noneho rero yutabyemeye kuko wibuke ko mbere Imana yarakoze harangije ikura n'abahanuzi turabyemeye Yesu araza ntabariho nibitambo Yesu aje akuraho ibitambo akuraho amategeko arangije abyishyira rosile mando tare uzasome mu bakorosaya haleluya aho yavuze ngo nuko yara romando nuva ntabwo nkirukanye hari ibintu Kristo yaje akura nisi kutalabana haleluya amagambo ndayakunda ngo Yesu yaraje ngo afata urwandiko rw'imihango rwaturegaga rw'amategeko ntukoreho n'usogongere n'ufateho ngafata abatangi byose ngo arangije rubamba hehe arukuzo ku rubamba ku musaraba haleluya ngo arangije ngo yivuga hejuru y'abatware bose kuko yaraducunguye myandi magambo amategeko ubwami ibitambo abishyira muri we kugira ngo wakirie Kristo abe byakiriye byose abe ziteka ryose rero utemera uwo mwami utemera uwo mwana ni utuka umwuka wera ayiwe utemera Yesu Kristo muri ubwo buryo ko yapfa
yapfuye mwije akabyarwa n'umwarimu akadupfiye akaducunga akajya kudutegurira mwije uwo ni utuka umwuka wera uwo rero utuka umwuka wera Bibiliya imuhanisha iki cyangwa imuteganya None se niba tazi imana kari banzira n'ukuri n'ubugingo utamuza azaca hajya muri macyo zarimo None se wabisubiza nigenzi yavuze ngo nigenzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data ntamujyanye none utamwemera azaca heza ariko wakwirirwa kwa duyu ukarara kwa mwami nibikunda yo ntabwo bikunda umuse gutuka umwuka wari cyari cyo Saba hanuza ni kwese umwanuza Sinzi nibo byumve Oh yeah Yaravuze nkunda bakorisaye ngo kubwo ubutwara bivuga hejuru Yego Yaravuze ndabyibuka mu magambo meza cyane muri ruka ndetse no mu no mu butumwa bw'Yesu na Yohana aho yavuze ngo yaje kugira ngo intama zibone ubugingo ndetse bwinshi Yego bwinshi yaje kugira ngo abone ubugingo zibone ubugingo ndetse bwi aranavuga ngo abambanjirije bose barabajura n'abanyazi ngari kujye mpfira intama zanjye haleluya urumva abandi babyitanga babumanjije n'abahanuzi nabyo ntabwo ari ukuri yego oya ko kazi nakoze ntabwo yabanjijwe n'abahanuzi reka nubwo nugutukana ehe nabyo nugutukana nubwo nugutuka abakozi b'Imana yaravuze ngo abambanjirije bose nabajura n'abanyazi ubundi musone umva bamubanjirije se yuko turi imbere nawe ntabikubaza ubundi kumva ngo bamubanjirije urabanza ukamenya ngo yavuye he abahanuzi se bavuye mu ijuru oya habanje shitani iva mu ijuru bayirukanye ije isiribanga abantu bamerera nabi Kwa kabiri havuye amategeko ku musozi wa Sinai. Oya. Aha ariko none ndashize ndapfuye. Ariko se le force a romande ko nitahire mushumba. Aywe! Nagira ngo tuvuge imana abantu bave mu bujiji. Akwi ukomereza ho ga. Asifiwe. Oya amategeko habanjije satani nabo mareka bavuga. Njye kiganuranye numva nahaguru ntavuga. Ariko ntabwo tujye tuvuga ibintu tubwira abantu kuri baneze ubundi abangu abambanjirije bose n'abanyazi mu buryo bw'ijambo abamubanjirije abatambye ntibavuyeyo ibitamo habanje hava satani imana yirukanye mu ijuru ndakurahiye umuntu wa mbere yahemukiye ni Eva yamuteye kubyara babarana bugingo n'uwo bagore bazi ukuntu bibagora yego natwe abagabo tukagira gutya uwo ni shitani uyu mutwe arazonga abigisambo n'umunyazi byose aranyaga kandi anyaga ubugingo anyaga n'imibereho haduteza kano kajagari anyaga umwuka n'umubiri ubukino gye ntago tuba duhi tubiri cyo hapi twa turya tuguwe neza azanira guhemukira bise ngo arangije biratinda ku musozi Sinai abakabiri bamo ku musozi Sinai hamanuka amategeko reka nkubwira amakuru lele basika ageze ku musozi Sinai imana imuha amategeko icumi avuye he nayo arayamanukana ngo akigera mu nkambi akiri kure ngo asanga abantu batangiye gutamba ibigirwamana kuko yari yaratinzeyo ayakubise hasi uwo munsi hapfuye abantu 300,000 kuko satani ni uzana icyaha itegeko rigashorera nayo ni yatunga yayisaza ahubwo yica abantu 300,000 hari n'umukecuru watoraga inkwi nawe yahise amwica ku isabato kuko shitana azana icyaha itegeko rikaza rikamurika urupfu rukaza rwiruka akabyumva ariko ndakumva cyane yes we ibintu ni hata uruvuga ngo ubundi urupfu reka nkubwire satana azana icyaha yamara kuzana icyaha urupfu amategeko akaza akamurika aho icyaha kiri urupfu rukaza ruherekeje ngo rwice uwo muntu numva aracyo gihe byabayeho nibyo byabanje Kristo ravuye na wazavuye mwijuru ariko azanywe na principe zikomeye aje guhagarika icyaha aje no guhagarika itegeko kuko ryo ni inyuguti zigira gute zicisha ni inyuguti zigira gute zicisha ntugakore icyo wagikora ugapfa arangije Kristo araza ahagarara hagati y'itegeko n'icyaha ariyo satani n'umuntu arangije twebwe abara bo gucirwaho iteka duhinduka abana b'Imana bitanyuze mu gukiranuka kwacu bitanyuze ku mbaraga twabigizemo ahubwo binyuze mu maraso ya Kristo haleluya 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 binyuze mu maraso ya Kristo mwana w'Imana aho ni imbaraga zacu tuzikomo yego aho wibukarangije ngo Yesu amaze kuducungura ngagiye mu ijuru
ku munsi wa Pentecote. Yego. Iyi minsi 10 ntago nyibara nta mwanya nyifite. Yego. Ngo umunsi umwuka manuka. Aho kugira ngo hapfe bya bitatu byapfuye havuye amategeko. Yego. Hakijijwe ibindi bihumbi bitatu. Wow. Tegeko ryaraje ririca. Umwuka manutse bari hana. Haleluya. Itandukaniro ry'imbabazi z'Imana. Imana irababarira ntacyahita babarira. Yego. Tegeko ryaramanutse ryica abantu. Yaravuze ngo icyaba cyiza nuko ngenda. Kuko ni ntagenda umufasha ntaza aho muri. Kandi uwo naza azababwira byose. Haleluya. Umwuka manutse uwo munsi hakizwe ibihumbi bingahe? Bitatu. Umva itandukaniro ry'itegeko n'itandukaniro ry'umwuka wera. Haleluya. Kandi imbabazi z'Imana niwo mwuka wera burya. Sifiwe Bwana. Amen. Twazabikomeza tukagira pate 2 pate 3. Oya tuzashyiraho amapate n'amapate n'amapate. Urimo urabyumva imbaraga bifite ibyo bintu. Kuko bifite uburemere bukomeye. Ariho Yesu yavuze ngo naje kugira ngo izanjye zibone ubugingo ndetse bwinshi. None mushuba. Babyita ngo vitamus bahatimus. Mugiye mu kiye kirime? Ikiratine. Mu kiratine. Vitamus bahatimus. Aiwe nabikubwira n'ibyinshi. Akananye ndakimenye. Oya nakandi ngo babeho. Ego. Ubundi cyo bita ngo yaje kugira ngo zibone ubugingo. Mushumba tukiraho uri kuvuga ko yaje kugira ngo zibone ubugingo bwinshi kandi ngimbabazi ze ni nyinshi. None dutangaje ritangaza kuko tujye gukurikiranwa n'abantu benshi. Yego. Uyu muntu uramugira ihe nama akora ibyaha imbabazi z'Imana ziro kujya zihora ziri ku buzima bwe. Bibiliya yaravuze ngo ukora ibyaha wa Satani. Kuko yerekera ko Satani yakoraga icyaha. Yego. Yego. None nyirizina umuntu usaramutse gikoze jakihana. Kongire. Yaravuze ngo niba dukora ibyaha nkana twaramaze kumenya ukuri. Ntiyaba hagisigaye ibitambo by'ibyaha cyeze gucirwaho iteka. Ndakurahishye. Niba dukora ibyaha nkana twaramaze kumenya iki ukuri. Yego. Niko birivu. Ni ukuvuga ngo rero harimo abantu bashobora gukora ibyaha nkana akavuga ati ah n'ubu imbabazi zirahari ejo nzezwa akagikora n'ejo akagikora n'ejo bundi ashobora kugwibwa gitumo ashobora kuzakubitiranwa rimwe n'abandi. Uyu muntu wamugiriye inama mushumba wamugiriye inama umuntu we ntabwo akeneye ingorano z'abakiranutse ariko agakana ahubwo merci we ntabwo akeneye ingorano z'abakiranutse. Ni ukuvuga ngo hari abantu bazajya mu ijuru ariko muzi abo data yahaye ngo mwaturutse muri arya makuba hari icyo bita kugira ubukiranutsi muri bo. Ni ukuvuga ngo ese ubureta y'u Rwanda cyangwa isi zose ni bangahe bagiye mu buroko bakagenda basubira bita baruharwa yego bakabazi ko ari iki insubira cyaha ruharwa ku buryo umuntu yinjira ukabika cage na telefone ukabika amasogisi n'inkweto uko zikari ruharwa ariko nta wenda kumujyana. Imana ifite ba ruharwa yaretse mwijuru habaye icyo bita insubira cyaha mwijuru se uyu munsi bakubarira ijuru gasubiramo ejo imbabazi z'Imana zihora gihe kibazo ufite n'ikibi imbabazi z'Imana zihoraho n'ejo Imana yakubabarira nihitandukane n'ibyo hanze hanze baraguhana bakagucira bakagwahano uzare niyo ugiye gusaba akazi bango utarafunzwe amezi atandatu biragukurikirana ariko twimbere y'Imana imbabazi zayo nta kindi kintu yongeraho imbabazi z'Imana zihoraho ariko mfite ubwoba uwo munsi wajya gukora icyo cyaha bikakurangirira tugwaho ngaho bizagenda imbabazi zihabwa uri muzima zidahabwa uwapfuye bakagusomera misa ubundi imbabazi zihabwa bagusomeye misa ubundi oya imbabazi zihabwa mbabarira imbabazi zihabwa umuntu ukivuga yego ugihumeka imbabazi asifiwe bwana amen yaravuze ngo umuntu niyizere akatuzakana azakizwa barwaho kugira gute ukirano nuvuga ngo yutakivuga ntubabarirwe ni nko gutera umuntu rushinge umuntu wapfuye yego nange hari ihishurirwa ngize urumva nk'umuntu ukomeza abisubira niko bigenda ari mu bantu bubata bishobora kubata umuntu burundu bikazamunanira kubyikuramo kuko komeza akabazo ngiye kwibaza ko tutazi igihe tutazapfira yego kutaza hamakuba azava yego hari nkigeze kumva mwe ubutari umuhungu agiye gusambana inda iramwica hari nabandi modoka yagonze arimo basambana ngaho bahita bagwa aho ngaho bazagira umwanya wo gusemba bazise
ubundi icyaha urakina nacyo ariko ntago buze ubundi umuntu wese yakabaye nk'amagambo yavuze umugaragu w'Imana witwa Mose muri Zaburi 90 aravuga ngo twigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'iki y'ubwenge ntabwo umuntu azahazagwa niyo mudukwiye kwirinda icyaha ariko imbabazi z'Imana zigira gute kandi usabye imbabazi z'Imana irazimuha niho hantu nabonye hano hoze soma cyane nuko naharambuye masoma ariko ntabwo mpavuga ndahavuga mu Kinyarwanda haravuga ngo icyaha cyo muriyo ntago cyamira nk'icyaha cyo mu mategeko yo hanze yego kandi n'amategeko yo hanze ntiyahuza no muri bibiliya icya kabiri nuvanga amategeko yo hanze baraguhana bakazagabanya ibihano bashingiye uko wagikoze ariko imbere y'Imana there is a forgiveness Imana irababarira ku muntu wese usabye iki imbabazi usabye iki imbabazi musone tukiraho dukwiriye iki dukwiriye tukiriye abantu inama dukwiriye kugira umutima ufite ibintu bine karaktere nyo icyambere dukwiye kugira umutima wimenyaho icyaha yego kwimenyaho nta bantu benshi urabwira ugasanga ntibakiyizi oya kari defanda atubona je ntabwo ari cyo ati ati jewe ati byo sinjya mbikora ati ubwo nibona narikoze byarangure sica kandi koko ni kintu ukomeza kora ati kandi jewe urabona ni kana kubampe mu kinka bijyamo uwo nguwo ntago ari menyaho icyaha kugira umutima wimenyaho icyaha kabiri icya kabiri kugira umutima uzi gusaba imbabazi y'icyaha wakoze tanduka kivuga mu izina ukacyatura mu izina ntuje gucurika abantu Imana ibabarire ngo kurarikira iby'isi kumbi watera uyu muntu uvuga icyaha Imana ibabarire ngo ashobore naguye mu cyaha utavuga icyaha mu izina ntazataha ijuru tabivuze urabivuze avuga iki niba wisha gute Imana imbabarira inyama y'umuntu kwica hari wakwica inkoko buhene si cyaha icyo ngicyo oya rantu twasengeraga umuntu araturanga Imana imbabarire gufasha Imana gucyura abantu bayo urumva turibaza tuti se abara basunika ni umurozi ni umurozi n'undi ari umurozi n'umwicanyi rero n'umwicanyi mba rero kugira wa mutima usaba Imana imbabazi ukazivuga mu cyaha mu izina mu nyito yacu yego Imana imbabarire gusambana full stop Imana imbabarire kwiba full stop Icya gatatu ni ukugira umutima wizera imbabazi z'Imana ukimara kwihanukira burya barya abantu bava mu cyaha bakagisubiramo n'abantu batarizera imbabazi z'Imana ko utarizera banka wa muririmbyi ngo Satani yanyibukije gukiranirwa kugira ngo anyihebeshe ngo ntumbira mu ijuru nuvuga ngo iyo Satani ahora kwibutsa gukiranirwa abagira akwibutse ngo gisubiremo hari n'abakora icyaka yitenga mu rusengero akaba ati sinzahagaruka kuko ibintu nakoze sinshobora kuzongera guhagara imbere y'Imana nyamara arihemukiye shitani akamuprofitiraho akamujyana cyanyuma gikomeye ni umutima wiga kudakora icyaha wow ubwa mbere uragikoze urabibona kabiri usabye imbabazi gatatu wizeye imbabazi icyakane kurwana kugira umutima witoza kudakora ibyaha amen aho rero niho tuzatabarwa musho mbabarira kuko jyewe najanjaguritse murakoze cyane biragoye kugira ngo umuntu umaze imyaka nk'iyo mfite mu gakiza ngera ahantu numva umuntu ankomvetse akambwira ibintu nkumva nongeye kuvuka bundi busa amen mushumba Imana igumugisha mwishi ndawakiriye cyane Imana ikomeze kukwagura ndawakiriye kandi nkundira byibuze ntihace icyo muri tudakoze ikindi kiganiro biri mu biganza byawe twongere ni biganza by'abatwumva radukurikiye nabwo tubashyize mu biganza iyo mukomeje muvuga muti runaka nagaruke burya turabumva ibyifuzo byanyu nuko ibagirwa gushyira commentaire niba wumvishe ikiganiro gerageza ukira commentaire ugisharinga abandi bantu bacyumve niba utari wakora subscribe uyikore nawe ikoze turagushimiye mushura koze ugize neza ndumva ari akagaruka nakagaruka ariko wanyemerera ukongera ugasubiramo abantu biriya bintu bine cyambere tubonye ko nta cyaha Imana itagira gute itababarira icyo gutunga rero twagisobanura noneho abantu bagomba kugira principe enye zikomeye kwimenyaho icyaha ukakimenyaho ukacyukiza ukagisaba imbabazi ukivuze mu izina ukivuze apana kuvuga ngo nabonye bike ndayiranikira kandi wayibye wijya gusaba imbabazi uwo mwakoranye icyaha Ehuze jambo rikomeye hari umuntu wasekeje arambwiye ati ngiye naryamanye n'umuntu ariko kuko yari umutumishi mpita musaba imbabazi nawe nanjye asaba imbabazi tujya dusabirana imbabazi ibyo ngibyo rero ni nk'abaruzi bahanye uburozi
ndagira ngo nkubwire abakurikiye Shilo TV nibwira ko mu ntego yanyu mutazaha abantu ibintu bituzuye. Oya, nuko bahe ibintu byuzuye bikwiriye. Byuzuye bizima. Hari icyaha ubwira mugenzi wawe narakaye natukanye narwanye. Ariko hari ibyaha bigusaba gushaka umutambyi. Yego. Cyaha cyo gusambana akwica kuroga byabyaha bizakurimbuza. Yego. Ugomba gusanga umutambyi akakurambikaho ibiganza. Ibyaha byo gusambana baturira mu butayo bari ibeshye niyo mpamvu batanesha. Kura kumvise ari ndabyumvisha. Usanga umushumba wawe kandi kindi si byiza ngo nibusengera muri Shilo ujye gushaka uwo muri ndi muri wawe sanga umushumba wawe sanga umushumba wawe amenye weakness zawe yego amenye nuko azanagufasha amenye nuko azagenda handling cases zawe abantu rwa kintu baragihisha ariyo mpamvu bahora mu byaha bya buri munsi akuha convince yendo warakaye wavuze nabi mu cyumba byaturi ibyaha byemerewe mushumba ibyaha wemereye gusaba umuntu wabikoreye imbabazi n'ibihe uzasoma ibiriya ntivuga ngo umuntu niba naho ikibembe asanga umutambyi yego ngo umutambyi n'uzasuzuma ko umuntu afite iki ikibembe urakoze cyane ariko hari nanone hari principe ivuga ngo nujya gutura ukibuka ko ufitanye na mwene se ikibazo usiga ituro ryawe ubanze usubireyo nicyo nshaka guko nacyo komoza urumva utagiye guhuza topic ebyiri none se kwa muhemukiye umutwara ibintu bye no gusambana wa muhemukiye oya nabyo rigira ngo none se ugiye gutura ko tuvuze kwa turi cya ndavuga nyine cyo ngicyo kindi gikenewe umushumba urumva byose biri mu mbabazi oya handitse ngo iki nujya gutura ujyanwe no gutura aho kuvugiye gutura ako kete wibuka ko hari mwene so mufitanye ikibazo havuze ngo iki urisiga usubireyo ujye kureba uwo mufitanye ikibazo urarijyanye se oya ugize gute urarisiga none se icyo subize urigira gute ni ukuvuga ngo hari icyo bivuze aha ngaha iryo turu tuye risige nujya gusaba imbabazi rizagira ka gaciro yego kugira ngo ku buryo ituro ribanga ibintu bigera kuri byinshi ngo ndavuga bibiri icyambere ituro riguhesha umugisha rigahesha umugisha itorero n'uri haye yego noneho icyo gihe yudasabye imbabazi aburi haye bagira wa mugisha ariko uri tuye nta mugisha ugira ariko urabanza ukagira gute ukabanza ukarisiga oya subira oya urarisiga nicyo mushumba nicyo ndega gusobanura abantu kuko waruvuze ngo ntabwo ari ngombwa ko mwaturana ibyaha mwe mwakoranye icyaha nicyo ndega gusobanura no nicyo ndega kugira ngo abantu basobanukirwe bashobora kuvuga ati jyewe nzajya nyikorera nzasiga nkubise umugore mitenze mbwire pastor ati ndambika ibiganza ariko twavuze gukora ibyaha nk'anamaze kumenya ukuri ya icyo ariko ikintu musoni ibyo bintu ntago ari byo reka tubisubiremo neza ndagira ngo nyine tubitandukanye twavuze icyaha yego kujya gusaba imbabazi mugenzi wawe hari ibintu abantu basaba imbabazi ubwabo ya nibyo nshaka ko nacyo gikomozaho icyo nacyo gikomoze icyo ibintu bizasaba debiremereye nguha urugero nk'umugabo wasambanye abwiye uyu mugore ngo nasambanye urugo rwabaho ese ngo umugore waguye mu cyaha akabwira umugabo ngo umugabo wanyu babarire ngo uburyo wagiye muri misiyo ndarana n'umugabo urwo rugo rwabaho ikintu cyose bisaba ubwenge impamvu rero ugomba kujya ku mushumba wawe icya mbere abapasiteri n'abashumba ababishopu abapotre abakozi b'imana bari amasengesho nubwo babyise inyito mbi ngo turimva ariko siko turi twe turi ikigega cy'abakristo tubikamo ibintu byabo tukabagira inama yego tukanabayobora ariko uzumva ingo zisenyutse ni byavugiye muri bwa butayo yego ariko ibyavugiye muri biro ya mushumba ntabwo apfa kubyumva ibyo bakubwiye uhereye nta ubuse si benshi ni benshi nakira none se harwa barakarira kubera iki hari aho bageze bamenya cyakibembe kuko burya hari abantu bakora icyaha kuko ariyo kamere yo kuba muri icyo cyaha ubundi ugomba kubanza kumenya ngo uno muntu kuki burya uzarebe hari umuntu uhora mu cyaha cyo gusambana hakaba uhora mu cyaha cyo gutuka hakaba uhora mu cyaha cyo kuvuga nabi hakaba n'undi bitareba icyo gihe ugomba kumenya niyo kamere yatumugira inama rero byumvikane yuko ni byiza aho nashaka gusobanura icyaha cyicisha twavuze egera abakozi b'Imana bagufashe uko bimeze bagufashe ashobora no gusanga ari inkurikizi y'umuryango agahita agukorera deliverance total yego ha muri ati giye sinzi uko nsambana sisambanira amafaranga gushiduka nabikoze bikundakumbaho umuyobozi akabageze gute yagezeyo cyangwa akabagata gukorera deliverance akagusengera akugira inama akanakuba hafi yego hakaba n'ubikora kubera inzara
umugore yabana yarapfaka yabana baraye ubusabuze kwihangana gatatu kane yaza yakubwira ukahita wumva ko ikibazo afite singeso yo gusambana ahubwo abikoresha ubukene bwamuteye ukora cyakiro ugahita umushakira societe umushyiramo ukamushakira utwa curuza hehe no kongera gukora ibyo bintu niyo mpamvu bigira agaciro kwegera abayobozi merci twese ku cyakabiri muri za principe nye icyaga gatatu ni umutima wizera imbabazi guhora kumva ko Imana ibabariye ko yakubabariye aka kantu tugafatanya n'igitabo cy'umugenzi ngo Satani yaragiye akanga mu Kristo yego aramubwira ngo wewe ngo wasinzire ngo utayo n'ibitabo mbega mucyurira ibyaha yakoze mu Kristo aramubwira ngo hari n'ibindi byaha nakoze utamenya kandi Imana yambabariye haleluya so guhora buryo wumva uba munsi imbabazi zima akura gasubira mu ndakame guhora wumva imbabazi zima Satani ntagucyurira ibyo wakoze nakwihebeshe ngo akwihebeshe aho wavutse nibwo uti stinda cyane imbabazi hari n'ibindi Imana yambabariye utamenya amen cyakane rero ibindi yambabariye utamenya icyakane kugira umutima witoza unesha icyaha utakora icyo utagambirira utabitekereza utabishyira muri gahunda nta mpamvu yo gutekereza icyaha murakoze cyane urakoze Imana iguhe umugisha mwinshi abari mudukurikiye mwese Imana ibahe umugisha muherereye abadukurikiye muri mu Rwanda abari Uganda bavuga ikinyarwanda ndetse banacyumva n'abari I Burundi abari I Burayi abari Congo bakurikiye abari muri Amerika abantu muri mu migabane itandukanye mwese muhabwe umugisha Imana ikomeze kubitaho mugire umunsi mwiza mu izina rya Yesu Kristo amen